kuva igice cya 31. Uwiteka abwira Mose ati, dore mpamagaye mu izina Besaleli mwene Uriyahuri wo mu muryango wa Yuda, mwuzuza umwuka w'Imana ngo agire ubwenge bwo guhimba n'ubwo gutora n'ubuhanga n'ubukorikori bwose, ibyo guhimba imirimo y'ubuhanga no gucura izahabu n'ifeza n'imiringa no gukeba amabuye yo gukwikirwa no kubaza no kugira ubukorikori bwose. Nanjye dore mushyiranyeho Oholiyabu mwene Ahisamaki wo mu muryango wa Dani, kandi mu mitima y'abahanga bose nashyizemo ubwenge ngo bakore ibyo nagutegetse byose. Ihema ry'ibonaniro na ya sanduku y'ibihamya na ya ntebe y'ihongerero iyiriho n'ibindi bintu byose byo kuba muri iryo hema, ya meza n'ibintu byayo byose na cya gitereko cy'amatabaza cy'izahabu nziza n'ibintu byacyo byose, na cya gicaniro cyo kozerezaho imibavu, na cya gicaniro cyo kozerezaho ibitambo n'ibintu byacyo byose, na cya gikarabiro n'igitereko cyacyo, na ya myambaro y'imirimo yera, niyo myambaro yejejwe yo kwambarwa na Aroni umutambyi n'iy'abana be ngo bankorere umurimo w'ubutambyi, na ya mavuta yo gusiga, na wa mubavu w'ikivange wo koserezwa ahera uko nagutegetse kose abari kubakora. Uwiteka abwira Mose ati, kandi ubwire Abisirayeli uti, ntimukabure kuziririza amasabato yanjye kuko ariyo kimenyetso hagati yanjye namwe mu bihe byanyu byose, kugira ngo menye yuko ndi Uwiteka ubeze. Nuko mujye muziririza isabato kuko ari iyera kuri mwe, uyiziruye ntakabure kwicwa. Umuntu wese uzagira umurimo akora kuri yo azakurwa mu bwoko bwe. Mu minsi itandatu aba arimo imirimo igikorwa, ariko uwa karindwi ni isabato yo kuruhuka yerejwe Uwiteka. Uzagira umurimo akora ku munsi w'isabato ntakabure kwicwa. Nuko Abisiraheli baziririza isabato bajye bayitondera mu bihe byabo byose ibisezerano ridakuka. Ni ikimenyetso cy'iteka ryose hagati yanjye n'Abisiraheli, kuko iminsi itandatu ariyo Uwiteka yaremeyemo ijuru n'isi, kuwa karindwi akarorera akaruhuka. Amaze kuvuganira na Mose ku musozi Sinai, Uwiteka amuha ibisate by'amabuye bibiri biriho ibihamya byandikishijwe urutoki rw'Imana. Kuva igice cya 32, abantu babonye Mose atinze kumanuka wa musozi bateranira kuri Aroni baramubwira bati, haguruka uturemere Imana yo kutujya imbere, kuko wa wundi Mose umuntu wadukuye mu gihugu cya Egiputa tutazi icyo abaye. Aroni arababwira ati, mukature impeta z'izahabu ziri ku matwi y'abagore banyu no ku y'abahungu banyu no ku y'abakobwa banyu muzinzanire. Abantu bose bakatura impeta z'izahabu zo ku matwi yabo bazishyira Aroni. Arazenda azishyira mu gifite ishusho ashaka, aziyazamo igishushanyo cy'ikimasa. Baravuga bati, iki ni cyo Mana yawe wa bwoko bw'Abisiraheli we yagukuye mu gihugu cya Egiputa. Aroni abibonye yubaka igicaniro imbere yacyo avuga ijwi rirenga ati, ejo hazaba umunsi mukuru w'Uwiteka. Bukeye bazinduka kare batamba ibitambo byoswa, bazana ibitambo by'uko bari amahoro, abantu bicazwa no kurya no kunywa, bahagurutswa no gukina. Uwiteka abwira Mose ati, manuka ugende kuko ubwoko bwawe wakuye mu gihugu cya Egiputa bwiyononye. Bateshutse vuba bava mu nzira nabategetse, biremera igishushanyo cy'ikimasa kiyagijwe baragisenga, bagitambira ibitambo bati, wa bwoko bw'Abisiraheli we, iki ni cyo Mana yawe yagukuye mu gihugu cya Egiputa. Kandi Uwiteka abwira Mose ati, ubwo bwoko ndabubonye, dore n'ubwoko butagonda ijosi, none nyihorera uburakari bwanjye bubagurumanire mbarimburi, nawe nzaguhindura ubwoko bukomeye. Mose yinyiga Uwiteka Imana ye ati, Uwiteka, ni iki kigurumanishije uburakari bwawe ukarakarira ubwoko bwawe wakuje mu gihugu cya Egiputa imbaraga nyinshi n'amaboko menshi? Ni iki cyatuma uvugisha Abanyegiputa bati, kubagirira nabi niko yabakuriye ino ngo ibicire mu misozi miremire ibarimbure ibakure mu isi? Shira uburakari bwawe bw'inkazi wibuze nabi ushaka kugira ubwoko bwawe. Ibuka Aburahamu na Isaka na Isiraheli abagaragu bawe, abo wabwiye wirahira uti, nzagwiza urubyaro rwanyu ruhwane n'inyenyeri zo mu ijuru, kandi icyo gihugu mvuze cyose nzagira urubyaro rwanyu kibe umwandu wabo iteka ryose. Uwiteka yibuze nabi yavuze ko agirira ubwoko bwe. Mose arahindukira amanuka uwo musozi afashe mu maboko bya bisate byombi biriho ibihamya byanditswe impande zombi inyuma n'imbere. Ibyo bisate byari biremwe n'Imana no kwandika ku buryo bwo gukeba kubiriho ari ukw'Imana. Yesuwa yumvise amajwi y'abantu basakuza abwira Mose ati, urwo rusaku n'urw'intambara iri mu ngando. Aramusubiza ati, iryo jwi si urusaku rw'abasakurishwa no kunesha, kandi si ijwi ry'abatakishwa no kuneshwa, ahubwo ndumva amajwi y'ababyina. Ageze hafi y'ingando z'amahema abona cya kimasa n'ababyina,
uburakari bwa Mose buragurumana ajugunya ibyo bisate ngo bimuve mu maboko abimenera munsi y'uwo musozi. Yenda icyo kimasa baremye aragitwika aragisya agihindura ifu ayiminjagira ku mazi ayanywesha Abisiraheli. Mose abaza Aroni ati, aba bantu bakugiriye iki cyatumye bazanira icyaha gikomeye? Aroni aramusubiza ati, databuja uburakari bwawe ntibugurumane uzaba abantu yuko berekeje imitima ku bibi. Barambwiye bati, turemera Imana yo kutujya imbere, kuko wa wundi Mose umuntu wadukuye mu gihugu cya Egiputa tutazi icyo abaye. Nanjye ndababwira nti, ufite izahabu wese ayikature, nuko barazimpa nzijugunya mu muriro havamo ikimasa. Mose abona ko abantu babaye ibyigenge, kuko Aroni yabakundiye ko bigenga bagahinduka ibitwenge ku banzi babo. Mose ahagarara imbere y'aho babambye amahema aravuga ati, uri mu ruhande rw'Uwiteka wese ansange. Abalewi bose bamuteraniraho. Arababwira ati, Uwiteka Imana y'Abisirayeli iravuze ngo, mwambare inkota zanyu mwese, mugendagende hose aho dushinze amahema, muve ku irembo ryaho rimwe mugere ku rindi. Umuntu wese yice mwene se na mugenzi we n'umuturanyi we. Abalewi babigenza uko Mose yabategetse. Kuri uwo munsi hagwa abantu nk'ibihumbi bitatu. Mose arababwira ati, mwiyereze Uwiteka uyu munsi, kuko umuntu wese yarwanije umuhungu we na mwene se, ngo Uwiteka abahe umugisha uyu munsi. Bukeye bwaho Mose abwira abantu ati, mwakoze icyaha gikomeye, none ndazamuka nsanga Uwiteka ahari, ndabona uko mbitwarira. Mose asubiraho Uwiteka ari, aramubwira ati, nyamuneka nyumvira, ubwo bwoko bwakoze icyaha gikomeye koko, bwiremeye Imana y'izahabu, ariko wakwemera kubabara icyaha cyabo byaba byiza, ariko nutabyemera mpanagura unkure mu gitabo cyawe wanditse. Uwiteka abwira Mose ati, uncumuyeho wese niwe nzahanagura mukure mu gitabo cyanjye. None genda ujyane abantu aho nakubwiraga, dore marayika wanjye arakujya imbere, ariko ku munsi wo guhura nzabahora icyaha cyabo. Uwiteka atera ubwo bwoko ibyago, kuko baremesheje cya kimasa Aroni yaremye. Kuva igice cya 33. Uwiteka abwira Mose ati, genda uvane ino n'abantu bakuye mu gihugu cya Egiputa ubajyane mu gihugu narahiye Aburahamu na Isaka na Yakobo, ntinzagiha urubyaro rwawe. Nanjye ndatuma marayika akujya imbere, kandi nzirukanamo Abanyakanani n'Abamori n'Abaheti n'Abaferizi n'Abahivi n'Abayebusi. Mujye mu gihugu cy'amata n'ubuki, kuko ntazaba hagati muri mwe mujyayo, kuko muri ubwo bwoko butagonda ijosi ntabarimburira mu nzira. Abantu bumvise iryo jambo ribi barababara cyane, ntihagira uwambara iby'umurimbo. Uwiteka abwira Mose ati, bwira Abisiraheli uti, muri ubwoko utagonda ijosi nagenda hagati muri mwe n'akanya gato nabarimbura, nuko mwiyambure iby'umurimbo byanyu kugira ngo menye uko mbagenza. Abisiraheli biyambura iby'umurimbo byabo, batangira ku musozi Horebu no mu rundi rugendo rwabo rwose. Mose ajyana ihema arishinga hirya y'ingando z'amahema yabo ahahitaruye, aryita ihema ry'ibonaniro. Uwashakaga Uwiteka wese yavaga mu ngando akajya ku ihema ry'ibonaniro ryari hirya yaho, kandi uko Mose yavaga mu ngando akajya muri iryo hema, abantu bose barahagurukaga, umuntu wese agahagarara mu muryango w'ihema rye, bakamukurikiza amaso bakageza aho yinjirira muri iryo hema. Mose yamara kuryinjiramo, ya nkingi y'igicu ikamanuka igahagarara mu muryango waryo, Uwiteka akavugana na Mose. Abantu bose bakabona iyo nkingi y'igicu ihagaze mu muryango w'iryo hema, bagahaguruka, umuntu wese akikubita hasi mu muryango w'ihema rye. Uwiteka akavugana na Mose barebana nk'uko umuntu avugana n'inshuti ye. Mose agasubira mu ngando, ariko umufasha w'umusore Yosuwa mwene Nuni ntave muri iryo hema. Mose abwira Uwiteka ati, dore ujye untegeka uti, jyana ubu bwoko ntumenyeshe uwo dutumanye. Ariko waravuze uti, nkuzi izina kandi wangireho umugisha, nuko niba nkugireho umugisha koko, nyereka imigambi yawe kugira ngo nkumenye, mbone uko ndushaho kukugiraho umugisha, kandi wibuke yuko ubu bwoko ari ubwawe. Aramusubiza ati, ubwanjye nzajyana nawe nkuruhure. Mose aramubwira ati, ubwawe nutajyana natwe ntudukure ino. Ikizamenyekanya yuko njye n'ubwoko bwawe twakugireho umugisha ni iki? Si ukujyana natwe bigatuma njye n'ubwoko bwawe dutandukanywa n'amahanga yose yo mu isi? Uwiteka abwira Mose ati, n'icyo uvuze icyo ndagikora, kuko wangireho umugisha hakumenya izina. Aramubwira ati, nyereka ubwiza bwawe burabagirana. Uwiteka aramubwira ati, ubwanjye nzanyuza kugira neza kwanjye kose imbere yawe, nzivugira mu izina imbere yawe ko ndi Uwiteka, kandi nzagirira ubuntu uwo nzagirira ubuntu, kandi nzababarira uwo nzababarira. Kandi ati, ntiwareba mu maso hanjye, kuko umuntu atandeba mu maso ngo abeho,
kandi Uwiteka ati hariho ahantu bugufi bwanjye nawe uzahagarare ku rutare kandi ubwiza bwanjye bukikunyuraho nzagushyira mu busate bw'igitare ngutwikirize ikiganza cyanjye ngeze aho marira kunyuraho maze ngutwikurureho ikiganza cyanjye urebe mu mugongo hanjye ariko mu maso hanjye ntihaboneka